Hello, amakuru yanyu muraho murakomeye nizere ko mumeze neza. Nkuko bisanzwe ndi Chantal Hakiza, mama w'abana batatu, ndi mariye, ntuye muri Amerika niho Imana iturindiye ngiye n'umuryango wanjye. Rero happy Monday, uwa mbere mwiza cyane. Mwamaze kubona ko ari video nasohoye iganira n'abantu bubatse. Muri uyu mwanya rero ndashaka kugana n'abantu bifuza kurushinga, ndashaka kugana n'umusore uri kundeba, umukobwa uri kundeba yifuza kurushinga, yumva igihe kigeze yuko agomba nawe kwinjira mu rugo rwe akajya kubaka urugo rwe. Rero kubaka ntago ari ugukina, kubaka ntago ari ugukina, ntago ari ukumva yuko abandi barubatse nanjye reka njye kubaka. No. So sengera uzabana nawe, sengera umukobwa w'inzozi zawe, sengera umusore w'inzozi zawe. Ushobora kuba uri mu rukundo n'umuntu muri uyu mwanya, ariko ukaba ufite ingingimira, uri kwibaza ati si uyu mukobwa turi kumwe niwe, uyu muhungu turi kumwe niwe. Imana byose irabikemura. Uyu munsi rero ni umunsi dukora amasengesho yo kwiyiriza ubusa. Abari muri groupe murabizi, groupe ya WhatsApp yabifuza kurushinga, murabizi ko uyu munsi ari umunsi wo gusenga, kwiyiriza ubusa, tukirwa mutariye, muvuga ati ndasengera uwo tuzabana nawe. Rero no gusenga mu gitondo mubyutse hagati mu munsi, hanyuma noneho amasengesho akarangira nyuma ya saa 12 biterwa naho umuntu ari, agendera ku masaha yaho umuntu ari, kubera ko turi ku isi hose kandi abantu bafite amasaha agenda atandukanye. So rero nizere yuko amasengesho ari kugenda neza, abantu bari mu hagati mu munsi amasengesho ameze neza, n'abari mu gitondo muri uyu mwanya dukuvugana namwe, nizere ko amasengesho ari kugenda. Urashobora kuba utabishobora gusenga ku munsi wo kuwa mbere nkuko dusenga ku munsi wo kuwa mbere, kuko twebwe abubatsi dusengera ingo zacu ku munsi wo kuwa mbere, nyine twirirwa twiyirije ubusa dusenga, hanyuma bifuza kurushinga nabo basengera abo bazabana nabo, nabo bakiyiriza ubusa. Hanyuma rero kwiyiriza ubusa no kuvuga ko ugomba gusengera uwo muzabana nawe. Ushobora kuba uri mu rukundo n'umuntu, iyo uri mu rukundo n'umuntu biroroshye cyane kujya imbere y'Imana, gusenga, guhamagara Imana, uramwatura mu izina ati uyu muntu ndi kumwe nawe kanaka wa wundi muri kumwe nawe mu rukundo, ndamukweretse Mana, nyereka niba ari we kuko wangeneye, nyereka niba uri wongeneye, niba ari wo musore w'inzozi zanjye, niba ari we mukobwa w'inzozi zanjye, byose Imana irabikwereka, byose Imana igenda ikwereka. Hariho amasinye menshi Imana igenda ikwereka, kavuga ati uyu nguyu ntago ari umugore wawe, uyu nguyu ntago ari umugabo wawe. Wowe gahoro icyo ugomba gukora ni iki? Kujya imbere y'Imana ugasuka ibyawe byose, Imana ukayibwira, ukayihamagara, ukayibwira gutya ngiye kukubwira, Mana, ndashaka yuko wa muntu wangeneye ari waza mu nzira zanjye, wa mukobwa w'inzozi zanjye, wa muhungu w'inzozi zanjye ari waza mu buzima bwanjye. Hariho abantu benshi ushobora kuba warakundanye nabo, ushobora kuba warakundanye n'abantu bagera kuri 20, ariko utarahura na wa wundi wawe, mugahora mutandukana, ugahora wibaza ati ariko se kubera iki ntandukana na kanaka, nkundana n'uyu nguyu tugatandukana, tugakundana n'uyu tugatandukana, byabyegereje bikanga. Sibyo? Ushobora kuba utaragera kuri wa wundi Imana yakugeneye, ariko unashobora no kuba waranahuye nawe wa wundi Imana yakugeneye, ahubwo bikakunanira kugira ngo ushobore kuba wabana na wa wundi Imana yakugeneye. Kubera ko iyo usenga, Imana iguhereza ubundi bwenge, Imana iguhereza ubundi bwenge, ikakwereka ikavuga ati uyu muhungu ni wa wundi nakugeneye, uyu nguyu umukobwa ni wa wundi nakugeneye, ugomba kumwitwaraho gutya. Ugomba no gusaba Imana ikaguhereza uburyo ugomba kwitwara kuri wa wundi Imana yakugeneye. Kandi bitavuze yuko ushobora kuba uri no mu rukundo n'umuntu mugatandukana kubera za karande, kubera ko abiwanyu batigeze bagira nta numwe ujya ugira urugo ruzima, kubera ko abiwanyu nta numwe ujya ukundana n'umuntu ngo baramane. Icyo ugomba gukora ni iki ngiki: senga wirukana za karande, senga wirukana imyuka mibi y'abapfumu n'abarozi. Hari abantu bashobora kuba bari hariya bakumva ntago iwanyu bagomba kwishima uko byagenda uko ariko kose.
kubera ko iyo ushyingiwe ababyeyi barishima, iyo ushatse umugore ababyeyi barishima, iyo ushatse umugabo ababyeyi barishima. Hariho abantu hari hanze batifuza yuko iwanyu bakwishima, batifuza yuko nawe wakubaka. Bisaba imbaraga z'Imana kugira ngo nawe wubake urugo. Ushobora kumbwira ngo kanaka yarubatse kandi ntagasenga. Reka nkubwire ikintu, buri wese afite uko Imana yaremye ubuzima bwe. Uko nubatse kanaka uko yubatse biratandukanye. Nge urugo rwanjye rushobora kumera neza kubera ko nasenze, ariko hari uwundi urugo rwe rushobora kumera neza kubera ko yasenze cyangwa atasenze. Urabyumva? Ariko impamvu hari kuba ntuze kunani ibintu bya divorce muri kino gihe ni kubera ko abantu bavuye ku Mana, birukanyira kuri shitani kubera ko shitani binazana biza byirukanka cyane. Ntago ari ko umukobwa wese muzahura azaba ari uw'inzozi zawe, ntago ari ko umuhungu muzahura azaba ari uw'inzozi zawe. Basore mwe, bakobwa mwe, ndabinginze, niba ukundana n'umuntu ukabona uwo muntu ntago muri kugenda ku murongo umwe, tuvuge uri umukobwa umuvuga butumwa, uri umukobwa uririmbira Imana, uri umukobwa ufite viziyo kanaka, ariko uhuye n'umusore mudafite viziyo bitandukanye, totally different. Uyu muntu numwemerera mugakomeza urukundo mugashakana nawe, muzagira ibibazo mu rugo rwanyu, bizende ngapo mutandukanye kubera ko ntaho muzuzuzanya. Hari abantu benshi bavuye mu muhamagaro wabo. Hari abakobwa benshi baririmbaga, bari abakobwa baririmbira Imana. Hari abakobwa basengaga, abakobwa bigishaga ijambo ry'Imana, ariko ubu ngubu babivuyemo kubera abagabo bashatse, babakuye mu muhamagaro wabo. Uwo ngo rero ntago ari w'Imana yakugeneye, kuko byanze bikunze igihe kanaka muzatandukana. Niba uri pasiteri, uri umusore ukiri pasiteri, uri umuvuga butumwa, uri umuririmbyi uririmbira Imana, irinde gushaka umugore utazigera gushyigikira, kuko umugore azaza ari umufasha. Umufasha aragufasha kuri bya bintu udashoboye. Nukuvuga ko uzaba uri pasiteri nawe agire kwa kundi agomba kwihangana kugira ngo yumve yuko, kuko pasiteri agira imirimo myinshi cyane, umuvuga butumwa agira imirimo myinshi cyane, umuririmbyi agira imirimo myinshi cyane. Rero ukeneye umugore wa wundi ufite imbaraga, wa wundi ugira no kwihangana, kuburyo azamenya ati wasohotse wagiye kuvuga ubutumwa akagushyigikira, ho kugira ngo aguce intege, ho kubwira ngo ngo narakuze, ngo niki byose, ngo nta gutaha, nta kugira gute, kandi azi yuko wahamagawe kugira ngo ushobore kubagira gute, gukorera Imana. Shaka umugabo mufite viziyo imwe, shaka umugore mufite viziyo imwe, kubera ko nupfa kumushaka gusa ngo kubera ko ngo ari umukobwa w'inzobe, ari umukobwa ufite taye niki byose, ukeneye umugore uwo ngo ni ushaka, n'uwo nguwo uvuga gutyo n'ibiki byose, azaza gukure ku bintu byose, bya bindi byose wakundaga, bya bindi byose byashimishaga Imana, utangire kugira ibibazo mu buzima bwawe. Kandi ari kubera ko igihe wabwiraga Imana kuzayikorera, ntago mwamuri kumwe n'uwo mukobwa, wari uri wenyine. Icyo ugomba gusaba ni iki ngiki, ugomba gusaba umukobwa uzagushyigikira, umugore uzagushyigikira, uzamenya guca bugufi, uzamenya kugahanduka, azamenya kubaha. Umukobwa mwiza, reka kureba umuhungu ngo kubera ko afite amafaranga, afite amatuza, ameze gutya, hanyuma ugenda wirukanka, wibagirwa ko ufite umuhamagaro. Wibagiye ko ufite umuhamagaro, wemereye Imana kuzayikorera. Hanyuma numushaka kubera ko mudafite viziyo imwe, kubera ko mudafite umuhamagaro umwe, kubera ko adashobora kuba yagushyigikira, hanyuma bigukuremo. Ibaze kuba uri umuntu usenga, uzi Imana, ugashaka umugabo w'umusinzi, ubizi neza ko ari umusinzi. Murabizi sayine z'abantu basinzi, abagabo basinzi uko bateye.
abagabo b'abasinzi bijyana n'uburaya, bijyana no kuvuga nabi, bibwana no kugwana. Uzamubwira ngo uri mu byo gusenga se azabikwemerera? Ntago bizabimureba habe na gatoya. Ibyo ntibimureba habe na gatoya. Rero ndabasabye ngo bakobwa mwe, mwabakobwa mwe, abasore mwe, mushaka abagore b'inzozi zanyu, mushaka abagabo b'inzozi zanyu. Gusenga byose birabiguhereza. Sengera umugabo ufite urukundo muri we, uzagukunda, uzakubahisha, azamenya agaciro k'umugore. Sibyo? Ibyo byose naba bifite, ufite kwizera muri we. Gushaka umugabo utayifite kwizera ni ikibazo gikomeye cyane. Hanyuma noneho icyongeyeho kumenya Imana, umugabo usenga, ndagira nkubwire ngo uba ufite ikintu gikomeye cyane mu rugo rwawe. Hanyuma musore we, sengera umukobwa ukunda, ufite urukundo muri we, umukobwa uzi Imana, umukobwa uzi guca bugufi, uzi kuganduka, uzi kubaha, ufite kwizera, azakwizera nusohoka akakwizera. Urabyumva? Ibyo bintu byose n'ubu bifite muri uwo mukobwa, ndagira nkubwire ngo uzaba ufite umugore muzima mu rugo. Imana ikomeze kuba mpera umugisha, ndabakunda cyane. Chantal Hakiza, bye bye.